Jap, mwabibonye. Mwabibonye nkuko mumaze kubimenyera cyangwa musanzwe mubizi ni amamara show time. Iki ni kiganiro mumaze kumenyera cyane kikugezaho amakuru agiye atandukanye y'ibyamamare ndetse n'abanyempano baba bagiye batandukanye baba bagomba kwigaragaza cyangwa baba bagezweho kugira ngo bigaragaze. Tunabafasha nkuko twabyiyemeje murabizi BTN gufasha abanyempano bakiri batoya ni kimwe mu bintu twiyemeje cyane mwakoze cyane rero mwese abakurikiye BTN mbagomba kuza mbashimira kuko muri abantu bagaciro cyane nimwe dukorera duhari kubera mwebwe nkuko bisanzwe rero ni amamara show time buri wa gatandatu ibintu byarahindutse. Yes, ibintu byarahindutse no kuvuga ngo twari dusanzwe dutangira saa 12 kugera ku isaha ya saa moya ariko mu rwego rwo kugira ngo tubakorere ibintu byiza tubategurire ibintu bimeze neza bigiye bibaryohera namwe ikiganiro twarakizamuye tugishyira saa 8 kugeza saa 10 mu minsi mike yarabwo turabagezaho izindi mpinduka nabwo ntabwo ari z'amasaha ariko nizi bintu tugomba kujya tubagezaho muri amamara show time kugira ngo murusheho gukomeza kuryoherwa n'ikiganiro nyine mwamamara munumva ko weekend yanyu imeze tutibagiye umuterankunga wacu ari we Vodi code is Vodi kini ikinyobwa cyiza cyane kigufasha kwenjoyinga weekend yawe ukamera neza rwose ukavuga uti wi ukarya weekend ukamamara utuje umeze neza uruhutse mu mutwe nyarukira aho kuri alimentation iri hafi yawe ubabwire baguhe code cyangwa Vodi undi winywere nimba nawe ushaka kurangura kandi nakurangira kujya ku munyubako ya Tedemil ukabaza aho konka ikorera ubundi bakakubwira uko bimeze cyangwa se ukajya muri Monaco naho ngaho mu nyubako ya Tedemil mu mujyi rwagati ubundi ukababwira ko ushaka kurangura bakakugezaho nkuko ubyifuza. Mu gutangira rero mwarimo mubonye ni umukobwa mwiza w'umunyempano w'umunyarwanda kazi witwa Diamond Diva cyangwa D Diva n'umuhanzi mishasha nawe ni impano nshyashya iri kugenda yigaragaza cyane aho akorera muzika ye hariya mu gihugu cy'Ubushinwa katuramusuhuze cyane ko turabizira umuntu w'umutaramu udukurikira aturirimbira ati pull me niko karirimbo yaraherutse gushyira hanze karacyari gashyashya rwose wanyarukira kuri YouTube ukakareba dore ko ni umukobwa nawe ubona kuri kugenda abizamo neza cyane nkuko bimenyereye rero buri gihe duhera kuri showbiz updates ufite showbiz updates ngufitiye umunyempano w'umunsi ntugiye kure ikiganiro ni amamara show time nge nitwa Iva Eritier kuri showbiz update reka duhere ku bihembo byaraye bitanzwe ku mugoroba w'ejo kuwa gatanu hari ibihembo byaraye bitanzwe byabereye hariya muri parking hotel hara mu Kiyovu abenshi murabizi ibi bihembo rero ibihembo bikaba byitwa Service Excellence Award no kuvuga ngo ni ibihembo bitangwa ku bantu cyangwa ku ma company atanga service of course kuko niyo mpamvu cyitwa Service Excellence ariko bakagitanga mu rwego ruri excellent iyo ikintu kiri excellent means ko kiba kiri hejuru ibembo rero bitangwa umwaka byatangwaga ku nshuro yabyo ya gatanu abanyamahirwe cyangwa se kampani zigiye zitandukanye ziba zaragiye zitanga serivisi nziza zigashimwa zigahabwa ishimwe ubundi bakarushaho n'abadatanga serivisi neza cyangwa baba batarakoze neza nabo bakaboneraho kuba bakora neza kuko ubutaha aribo baba bagezweho rero muri kampani zigiye zitandukanye zati ni ibihembo harimo nka Star Times harimo nk'ikigo kitwa UDL cyangwa Ultimate Developers Limited ni ikigo gishinzwe imyubakire kikanakurikirana imishinga y'ubwubatsi ibintu nk'ibyo ngibyo mu bintu bya nyiramacumbi harimo kandi KTN Rwanda nayo ngira ngo murayizi cyane maze kuyimenyera ku bintu bijyanye no kubagurisha ibintu by'ibibanza harimo za Legacy Clinic harimo nka Radiant nka societe y'ubwishingizi yahize izindi harimo Access Bank
harimo Danube Home murabazi ku bintu bijyanye na furnitures ko barenze harimo Sunlam harimo Gold Star Printing Rim Sina Gerard Entreprise Urwibutso iyo murayizi cyane ndetse akazaho na Voltec nibindi bigo bigiye bitandukanye ibi rero ni bimwe mu bigo byagiye bitsindira ama awards cyangwa amashimwe muri iki gikorwa cyo guhemba ibigo biba byarahize ibindi kikaba gitegurwa na societe yitwa East Africa Youth Development ndetse na Karisimbi Event nibo bategura iki gikorwa ubundi bakagenda bashimira izo company dore ko baba baragiye batanga service nziza ku bantu babagana cyangwa abakiriya babo tubibutse ko abakiriya bagana ibigo bitandukanye nibo ubwabo bagira uruhare mu kuba ikigo cyatsinda cyangwa cyahabwa irishimwe bitewe nuko baba barabahaye service cyangwa baraje bagakora igenzura bagasanga abaturage cyangwa abakiriya babo barabashima kuri service batanga so bityo bakaba babasha nabo gutsindira izi award. Okay, tunyarukire ku rundi ruhande tuvuye kuri Excellent Service Award. Reka tujye kuri ku mugoroba wo kuri uyu wa gatanu nibwo habaye igitaramo cyo kumurika album yasizwe na DJ Miller. Album yitwa Shani ari nayo yitiriye umwana we w'imfura yagiye rwose akiri umwana mutoya. Iki gitaramo rero ni igitaramo cyagombaga kuba kigizwemo uruhare n'inshuti za DJ Mira zitandukanye biteguwe n'umugore we of course umugore we niwe wabiteguye afata cyangwa ahuriza hamwe ashyigikirwa n'abahanzi babanye na DJ Mira bakoranye na DJ Mira aba DJ batandukanye ndetse n'abantu bose bagombaga kugaragara kuri iyi album yise Shami. Kuriya mtipe murabizi uretse kuvanga imiziki yari n'umuhanzi yari yaragiye yaratangiye kujya kubita ingoma hariya agahuriza hamwe abahanzi bagakora collab ubundi tukibyinira. Rero yarafite umushinga wo gukora album ariko Imana imukunda kuturusha agenda iyo album atarayirangiza. So umugore rero n'inshuti ze bafashe initiative yo kugira ngo album irangire indirimbo zose zari ziriho barazikora zirarangira n'abantu yagombaga gufuturinga nabo bose bajyaho album iruzura. Rero ku mugoroba wo kuwa gatanu nibwo bamurikaga iyi album mu rwego rwo kugira ngo banamuhe icyubahiro dore ko ari umwe mu bagabo babikoraga neza cyane muri muzika yacu mu bijyanye no kuvanga umuziki ubundi abantu bakaryoherwa. Rero ni igitaramo cyari kitabiriwe n'abanzi batandukanye barimo DJ Pius, harimo Riderman, harimo Uncle Austin ba Kivumbi, Angelita Kagaju n'aba DJ bagiye batandukanye barimo DJ Toxic, barimo DJ Marno n'abandi benshi bari inshuti za DJ Mila bakabari bari ahabereye iki gitaramo barimo kuvuga bati reka tumuhe icyubahiro dusoza igikorwa yasize atangiye. Of course umugore we yarahari nawe ni igihozo hope nawe yarahibereye ariko ubona nawe byamurenze nta bintu byinshi afite byo kuvuga kuko mu byukuri yagiye ageze ahantu heza niko navuga kandi buriya umuhanzi ntabwo agenda nabwo umuhanzi apfa kuko imbwanzo yasize cyangwa ibikorwa aba yarasize biba bikiri gufasha abantu na mama wa DJ Mila nawe yahabaye ubundi bafatanya kumurika iyi album ijya ku mugaragaro. So nawe rero nimba ushaka kureba cyangwa gukurikirana uko iki gitaramo cyari kimeze wajya kuri YouTube ya DJ Mila ubundi ukirebera ugakurikirana iyi album yose yashyizwe hanze. Tuvuye kuri DJ Mila reka dukomereze kuri Miss Rwanda. Miss Rwanda igiye kugaruka ngo ni Miss Rwanda 2020 Miss Rwanda 2021 agiye gutorwa ni ukuvuga ngo ibintu byahinduye isura. Rero ntabwo uko twari tumenyereye ishanwa rya Miss Rwanda ariko rizagaruka kuko hari criteria zimwe na zimwe zagenderwagaho zitazagaragara muri uyu mwaka. Aho ngaho twavugamo uburebure n'ibiro. Murabizi ko kugira ngo umukobwa yemererwe kwitabira irushanwa
hari yasabwaga kuba byibuze afite uburebure bwa metero imwe na santimetero mirongo irindwi rimwe n'ibice mirongo irindwi nibyo yagombaga kuba yujuje ndetse ku biro naho yagombaga kuba atari munsi y'ibiro mirongo itandatu nimba ntibeshye hafi aho ngaho ya niho rero ibingibi amakuru mfite amakuru angeraho nuko muri Miss Rwanda igiye kuba ibi byose ntago bizakurikizwa bizirengagizwa ibi byavuyemo ariko ubu bigata bituma nibaza nti ese ubirushanwa rizaba rimeze gute n'imyaka by the way n'imyaka barayongereye urabizi ko nta muntu wemererwaga kujya muri Miss Rwanda arengeje imyaka 24 ariko ubu ngubu bayizamuye bayigeza kuri 28 28 ntago byoroshye imishinga y'aba banyampinga bose buri mukobwa wese waciye muri Miss Rwanda abafite umushinga tureka abaciyemo bose tubare byibuze abageze muri bootcamp abagiye muri bootcamp bose buri mukobwa yabaga afite umushinga babazaniraga impuguke zigiye zitandukanye zikaza zikabaganiriza bakavuga ko iyo mishinga izakomeza gufashwa n'iki ariko nyuma y'irushanwa biba birangiriye aho ngaho niko twabibonye nubaye miss nta n'umushinga none subo miss imishinga y'aba miss ikomeye yakomeje muzi ni iyihe ni ingahe kandi haramwirushanwa bose baba batubwira nzakora ibi abategurushanwa nabo bakavuga bati tuzabafasha tuzabasupportinga kugira ngo imishinga yanyu igerweho ibiki n'ibiki ariko se niko bigenda irushanwa rirangiye icyo nacyo tukibaza niko bigenda ubwo biba birangiriye aho ngaho nyine bita biba amasigara cyicaro niko se byagakwiye kumera koko usibye Miss Elisa niwe wakoze umushinga byibuze waraninze nk'imyaka nk'ibiri itatu wo kuvuza abantu amaso nimba ntibeshye niwe byibuze wavuga ati umushinga we wararaninze imyaka irenze manda yeho gatoya abandi byagenze gute se hakurikiyeho Iradukunda Liliane nawe yarafite umushinga wundi utandukanye n'uwa Elisa ariko byarangiye aje kujoininga Elisa muri wa mushinga we bigaragaza ko uwe yarafite ntabwo yaragishoboye kuwukomeza cyangwa ntabwo byari bimukundiye kuwukomeza none kubera iki mutubeshya ngo imishinga muzayikora cyangwa muzafasha abakobwa gukora iyo mishinga nyuma bikarangirira aho ngaho ahubwo tukazumva bamwe bigiriye hanze utifuje guhuza na narabategura irushanwa bagahita bajya ku ruhande rwo kumurwanya of course ni ukuri ibintu biriho tujye tubivuga kuko biba binariho rimwe na rimwe hari igihe tubivuga bamwe bakatwumva nabi cyangwa bakatureba nabi ntabwo ariko tuba tubyanze cyangwa tutifuza iryo terambere ariko se iri terambere turi kuritwara mu yihe nzira turi kuritwara mu buhe buryo nimba miss ari itegeko ko mugomba kumumanejinga mwebwe abategura irushanwa yaramuka yidekaraye akanga ko mumanejinga bigahita biba ikibazo mukamura atandukanye ahubwo mukajya kuri side y'abamurwanya of course ni ikibazo ya nta naho ntekereza ko ntawe bizatuma irushanwa rigera nimba ruko bimeze aho kugira rikomeze rigiye hejuru tujye tuvuga ibintu uko biri tukajye tuza kubeshya abanyarwanda abanyarwanda twarajijutse nta mpamvu yo kuza ngo ubeshye abanyarwanda ngo babwire ngo misi ngakora ibi ngo misi ngazabakorera ibi kuko barabatora kandi bakoresha amayinite yabo baba baguze amafaranga yabo bagahamagara cyangwa bakohereza ubutumwa bugufi kugira ngo batore uwo mukobwa mwe mukabona amafaranga mugashyira ku mufuka mwarangiza ibyo mwabasezeranyije ntibibe icyo ni ikibazo ahubwo ugasanga ba bakobwa bose bari kwigendera gushaka abagabo si bibi ni byiza ko buri wese aba afite intego yo kubaka umuryango ariko irushanwa ryere kuba inzira yo kuza gushakiramo abatipe bifitiye amakofi ngo ujye hariya bakubone gusa kandi byitwaga ko ari irushanwa ryo kureba umukobwa uzagirira akamaro cyangwa ushobora guserukira u Rwanda n'abakobwa bagenzi be ntabwo byinshi kuri irushanwa ry'uyu mwaka byari byatangazwa dore ko n'inama yarayibaye twavuga ko ari inama yabaye
y'umuhezo niko nabyita kuko ngo yari inama yatumiwemo abantu bakeya abantu bakeya bavuga ari kijyana niko byiswe nibo bicaye bakaganira kuri aya mabwiriza mashyashya azagenga Miss Rwanda ubwo mu gihe bazaba bakoze press conference cyangwa ikiganiro n'abanyamakuru cyo gusobanura byinshi kuri rushanwa natwe tuzaba tuhababereye nka BTN murabizi ko abantu cyitwa makuru nicyo kintu twiyemeje kubagezaho mbere y'ibindi byose reka tutse dukomereza kuri Marina Marina Deborah uyu numwe mu bahanzi kazi rwose navuga ko bari talented baba performer byibuze bahagaze neza ugereranyije n'abandi harabusanga ari abahanzi yego turabafite ni benshi ariko wenda batari aba performer beza sometimes ari abahanzi beza batari aba performer beza ariko uyu mukobwa agira amahirwe ko nawe n'ikintu kitwa performance agerageza kugikora neza byibuze ukabona ko hari abandi hari akantu asumbye abandi kuri ubu rero Marina ari kwerekeza hanze ya The Man murabizi The Man ni imwe mu malebo yaje akavugisha abantu benshi agatitiza abantu benshi bakavuga ati muzika nyarwanda nono ibonye lebo Evan igiye kuzitwika iyobowe n'umushoramari Badrama ariko uko iminsi yagiye yicuma my friend the show busy hago babyoroshye uko iminsi yagiye yicuma The Man twagiye tuyibona umunsi kuwundi umunsi kuwundi umunsi kuwundi iri kugenda igana ahantu navuga katari heza ya nimvuga katari heza mu byemere kuko yatangiye ifite abahanzi bagera kuri bane yari ifite Safi yari ifite Jay yanafugeza ifata Jay Polly yari ifite Marina na Quincha ariko uyu munsi Jay Polly yaragiye na Safi aragenda abantu ndibuka habaye press conference umuyobozi w'iyi lebo agaragaza ko bari abagiye aribo bari abanyamafuti turabyemera ariko kuri ubu ngubu Marina nawe ari ku muryango usohoka muri iyi nzu ikintu bapfe rero Marina ikintu yapfe na The Man ni iki Marina yagiye mu marushanwa yitwa The Next Pop Star na marushanwa ari kuba yo gutoranya umunyempano umwe uzahembwa miliyoni 50 ndetse agahita nasinyishwa amasezerano n'inzu ya Sony iyi Sony mwese murayizi ko ari inzu yamamaye cyane cyane ku rwego rw'isi mu gufasha abahanzi no kubateza imbere n'aba Michael Jackson niho bakoreraga buriye nimbutse harunabizi rero muri irushanwa ryo gushaka umunyempano uzasinyana na Sony ndetse agahabwa n'igihembo cya miliyoni 50 Marina yarabyitabiriye nawe ariko mu kwitabira aya marushanwa ashobora kuba atarabyumvikanyeho n'inzu abarizwamo ya The Man kuko urabizi ko naramuka atsinze azasinya muri iyo Sony The Man yari mufiteho bizagenda gute nkeka ko aho ngaho ariho haturutse ubwumvikane bukeya kugeza kubwo uyu mukobwa abategura irushanwa baramubona kuma edition yose araza gahatana nk'abandi ariko inzu ya The Man ubuyobozi bwa The Man bwo bukavuga buti nabwo Marina ari muri ariya marushanwa so kibaza Marina bavuga nuri atuba turi kubona muri The Next Pop Star cyangwa ariko ubu ngubu ko bimeze rwose nuko biteganyijwe ko bagiye gukora inama muri The Man bafite inama dore ko n'umuyobozi wabo adahari kuri ubu ngubu amaze iminsi ariko barizwa muri Amerika ariko bahise batumiza inama y'igitaraganya kugira ngo baganire barebe koko uko bizagenda ariko iyi nama rwose igiye kuba ya The Man shobora kuba ariyo izahita ishyiraho akadomo kuri Marina muri iyi nzu reka dutegereze mu gihe cya vuba rwose mu minsi itari myinshi cyane ukuri kwabyo kuraba kugiye hanze turabimenya byose uko byifashe hanyuma showbiz updates nari ngufitiye kuri uyu munsi kuri uyu wa gatandatu zari izo ngizo kandi ndizera ko wakomeje kuryoherwa ndizera ko byagenze fresh cyane mu masegonda makeya ngiye kugaruka nzanye umutumirwa w'uyu munsi ni umunyempano numtipe w'umuhanga ndabizi ko muri buze kuryoherwa namwe
mu masegonda make ya rwose reka muzane ngiye gusoma ku mazi ubundi ndagaruka nzanye n'umutumirwa ntuje kure ikiganiro ni amamara showtime hamwe n'umuterankunga wacu Body Codes nimba ushaka ko weekend yawe imera neza ukamamara umeze neza nyarukira muri alimentation cyangwa aho hafi ushake ikinyobwa kitwa Body cyangwa Codes ubundi ndabizi neza ko uzambwira uko weekend yawe yagenze kubera kinyobwa kizabigufasha mu ndaje gato yangarukane umutumirwa w'uyu munsi Jab narimbe kubwiye ko ebana ngiye kunywa amazi gatoya ubundi nkahita ngaruka nkuzaniye umutumirwa w'uyu munsi nkuko mubizi urabizi nyine iyo twakiriye umuntu hano muri amamara short time njyewe nzajya nkuzanira abanyempano umuntu utari umunyempano nubona nkuzaniye umuntu utari umunyempano uzavuga uti aho uradutuburiye subizi nimero ziba ziri hariya hanyuma n'umusore aracyari mutoya imyaka ntabwo nyivuga nawe arivuga kuko ntabwo ari muto cyane n'umunyempano aririmba anacuranga nubwa mbere tumwakiriye hano ariko mu byukuri ni bakeya babikora nkuko abikora iyo twakiriye umuntu hano muri amamara short time mbere yuko anatubwira izina rye mbere yuko anavuga n'amazina ye atangira atwumvisha koko ko ari umunyempano twagiye Tujane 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 Yeah Tujane Iwao wa mahora tazashira Ni murukundo Wawo w'ibyishimo bidashira ni mu rukundo tujane Zashira Murukundo Giwabo Amora Tazashira Murukundo Giwabo Amora Tazashira Murukundo Deep Jesse Coco Giroko Radibs Novugango Urukundo Bakunovango ngo Chane Chane Abarasta n'ubukundo ukoresha ijambo urukundo cyane barisobanura mu izina ryabo rya kirasita bavuga ngo nta murasita utukana nta murasita wangana nta murasita usebanya nta murasita uhemukira mugenzi we n'uvuga ngo iyo uri umuntu ukunda abantu ufite urukundo nawe ubwawe muri wowe abarimo amahoro habarimo amahoro ya abantu bose bakurikiye BTN muri aka kanya reka tubifurize kugira amahoro n'urukundo siko bimeze bahita babigira gutya intoki ebyiri mwese tubifurije kugira amahoro n'urukundo musore karibu cyane kuri BTN murakoze cyane meze neza cyane bakwita nde sasa ya murakoze nitwa Moses Miguel hanyuma nje gutaramira abanyarwanda Nisi yose. Kwa nari zikina televizi ya hano henshi. Ewa, yara mamaye, nisi yose. Aba dukurikiye mwese muri hanze y'u Rwanda. Muri abantu b'agaciro cyane. Yes. Hanyuma Miguel. Yes. Ubundi Miguel ni muntu ki? Usibye kubona uri gucuranga gitaru unaririmba Miguel ubundi ni muntu ki? Moses Miguel, mu muhanzi nyarwanda. Ufite intumbero nini cyane. Ndashaka kuririmba nkaririmba indirimbo zomora imitima nkataramira abantu bagashira agahinda bagashira ubwigunge kandi nkafasha urubyiruko gutekereza neza
gukora niki umuntu yakora ubundi ngo abeho neza agira igihugu cyamubyaye akamaro agira ababyeyi umumaro nawe ubwe yigirira umumaro nawe ubwe yigirire umumaro iyo ni intention yanjye mu kuririmba mba ngira ngo urubyiruko mbere na mbere mbanze ndwiyegereze ndubwire niki dukwiriye kugira ngo tutazahombera igihugu n'ababyeyi ya evana ndumva ufite intumbero nziza mbanze nagire gutya yakira kabisa kuko nabwo akenshi hari ukubwira ngo ngenje mu muziki kugira ngo nkore business ya music making money hari ukubwira ngo nje mu muziki kugira ngo mbwire abantu urukundo bakundane ibiki ariko niba ufite intumbero yo kuvuga ngo mfasha abantu gutekereza neza cyane ako kantu ni sawa cyane mige tukubitira akandi kantu kamwe rero hanyuma indirimbo ngiye kuririmba ndagira ngo abantu barimo kutureba batwitegereje badukurikire abantu bigizeye intebe kabisa ntabwo naje kubakonjesha ba mamare ibinywere cyacyo kunywa 40 koko nimba ugifite abana kizamura abana kiyazi kiyazi basomeho ubundi bigizeye intebe n'ameza tugiye kuririmba twagiye ndimo njya kuririmba yitwa shora ndimo ishishikariza abantu gushora guhaguruka bagakora kandi nibabe bisambo ngo barye bonyine iyo maze gukora ukagaininga uranafasha iri kuri YouTube unagiye wanayibona n'ubu ngubu amazina ni Moses Miguel niyo nkoresha kuri YouTube ibyo turaza kubigeraho Miguel izo details zose turaza kuzigeraho ngo banze kubita abantu muziki babaze bumve Miguel Niwaza utagiye Oh no, waputavutse utavutse nkuko muhanda wisubiramo yeah uruziga narwo rukize ngurukamo uko niko mu buzima iteka bizamera oya nuga tinye gushora ngo utazashya umunyamuhate niwe imana ifasha ntiwabona ibizi utabonye ibigenda shora fasha tanga na kigega cyuzura gitakame shora fasha tanga ntiwabona ibizi utabonye ibigenda shora Fasha tanga na kigega cyuzura gitakame shora fasha tanga ni wabona ibizu utabona ibigenda no yeah uragundira nushaka gufasha yeah ubutunzi butagushirana mbwira ese ikibyimba cyakiruta gikanze ese uzabwo udatanga iyo ibaze nawe wisubize oya nduga tinye gushura ngo utazashya umunyamuhate niwe imana ifasha niwabona ibizu utabona ibigenda shora fasha tanga na kigega cyuzura gitakame shora fasha tanga niwabona ibizu utabona ibigenda shora fasha tanga na kigega cyuzura gitakame shora fasha tanga Shora fasha tanga na kigega cyuzura gitakamye Shora fasha tanga niwabona ibizu utabonye ibigenda Amen Yes Umuntu
umuntu naririmba neza umuntu ntakora indirimbo nziza tujye tumushima tujye tunabivuga tubyemere bro indirimbo ni sawo nziza cyane n'uburyo icurangitse ni still itandukanye n'izindi twari tumenyereye umaze igihe kingana iki ukora music Miguel maze igihe kirekire ndi umusaza natangiye kurimba mfite imyaka 9 ubwo nuvuga ngo ndi mukuru mu muziki kuva primary naririmbaga secondaire ndarimba nagiye nitabira amarushanwa atandukanye ibigo by'amashuri nkatsinda hanyuma ndirimba muri korali ndirimba mu magroupe atandukanye rero nuvuga ngo ufite experience mu muziki ufitemo experience kugeza ubu ngubu indirimbo zawe wavuga ngo izi nizo zanjye koko nizingane maje kwandika indirimbo 100 maje kwandika indirimbo 100 nuvuga ngo maje gusohoramo indirimbo 4 zose ziri kuri YouTube zo nuvuga ngo hariho ama video lyrics hariho izo ngenda nkora live kuko ntago nyine nahise mbona ubushobozi bwo kwita nkora ama video yeah my friend ufite talent numvishe ubizi kabisa ya kandi byanyabyo hano tugira umwanya mutoya kuko ibintu byose byiza biba bizitirwa n'igihe buriye ibintu biryoshye byose bizitirwa n'igihe ariko ndabigusezeranyije ko next time ugomba kuza dufite umwanya uhagije isaha yose tukayimarana hano turi gutarama nize uririmba gospel gusa nuvuga ngo indirimbo ndirimba nubwoko bwinshi ariko nibanda ku ndirimbo z'ubutumwa indirimbo z'ubutumwa zafasha abantu zikabafasha gutekereza neza gutekereza neza umuntu warugiye kwiyahura yakumva indirimbo nyakavati ndabiretse yes Miguel wakoze cyane kuza wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu bw'uyu munsi kuri BTN TV kandi n'ubutaha nukora n'indi ndirimbo reka nere kuvuga ubutaha kuko ndabizi next time ugomba kugaruka dufite umwanya uhagije tugataramira abanyarwanda tukabumvisha kuko hari abahanzi dufite bafite impano siko bimeze dukubitira hano na hakanyuma turi gusezera hanyuma uhita ubwira abantu banza ubwira abantu uko YouTube channel yawe yitwa n'uburyo bashobora kubona indirimbo zawe n'izindi mbuga nkoranyambaga ukoresha ya kuri YouTube byo navugaga nkoresha izina ryitwa Moses Miguel. Ni Moses byo ni bisanzwe Miguel ni M I G U E R ndende. Ubwo ni Miguel. Hanyuma no kuri Facebook ni iryo ngiryo nkoresha Moses Miguel. Hanyuma no kuri iriya IGS Instagram nabyo ni Moses Miguel. Moses Miguel. Wakoze cyane n'ubutaha jyewe ubutaha dukubitiraho ku kantu dusoze abadukurikiye mwese abari bakurikiye abamara showtime kuri BTN TV murabizi ko ebana ni buri wa gatandatu ubu ngubu amasaha yahindutse ni uguhera ku isaha ya 8 kugeza ku isaha ya 9 tuzajya tuba turi hano buri munsi uyu munsi kubera impamvu zigiye zitandukanye za technique ntabwo byakunze ko dukorera ku gihe neza ariko ubutaha ndabizeza ko bizaba bimeze neza cyane reka nshimire Jeff warutubereye kuri technique wakoze cyane ndashimira na Pacific waruri kuri kamera mwakoze cyane amamara showtime nakagaruka naho ku wa gatandatu w'igitaha reka Moses Miguel adushyiriho akanyuma ariko utaha turamugarura kuko aratwemeje koko nyemerera wisabire ikintu kimwe gusa nyemerera wisabire ikintu kimwe gusa uzame kureba mu ruhanga rwawe yewe Yesu wanjye uzame kuba mu gitaramo cy'abera yewe
kombara wa mwenda wera yewe Yesu wanje abasaba yo nabasaba bambaye mwenda yera abazinjira nabasaba barimbishijwe abasaba yo nabasaba bambaye mwenda yera abazinjira nabasaba bambaye mwenda yera umunsi n'umwe nasaba muri icyo gitaramo umunsi n'umwe nasaba